Turihuse cyane tujye mu makuru. Ingabo za Ukraine zigabye ibitero ku ngabo z'Abarusiya. Ikibabaje cyane, indege zabo bari bohereje zose uko zari eshatu za helikopita na MiG imwe. Izi ngizi zikubiswe n'ingabo z'Abarusiya batazirebeye izuba. Mwibuke ko n'impamvu izi ndege zikunda gukubitwa cyane n'ingabo z'Abarusiya. Izi ndege zakozwe n'Uburusiya mu gihe Ukraine yitwaga yari iri muri Soviet. Ni ukuvuga ngo igihe byacikacikaga buri umwe akajya ukwe, Umurusiya akemera akareka Ukraine ikakomeza kubaho yonyine yigenga, nibwo babasigiye cyane zino ndege bagifite bakikoresha. Yagusuhuje na none nguha ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV, ni Vere Franca nk'uko bisanzwe. Ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu fresh sana. Umushyashya ukigera kuri Paparazzi ari ubwa mbere, ngaho nawe dukubitire subscribe ku nshuti zawe, noneho ugerageze uyasharinge n'inshuti zawe zose zijye zibasha kudukurikirana gatanu kuri gatanu. Umusango fata iyo link uyishyire stati zawe kuri social media zose ukoresha, uzaba uduteye inkunga imwe ya danje. Kandi hano ni mu rugo, nawe ujye wiyumva ko turi kumwe gatanu kuri gatanu. Ngaho nimubikore vuba na bwangu, twihute twinjire mu makuru mbazaniye kano kanya. Mbanza wandike iyi nomero ya telefoni. Ndabizi mba mufite ibibazo mugatinya mukumva amakuru mushinyiriza, murwaye cyangwa mufite ikibazo mukavuga muti reka nzumve za nomero za wa muntu. Andika 07/82/58/56. Iyo nimero urayihamagara ni iy'umuganga gakondo, ndetse twizera neza uzi kuvura. Bashobora kuba bakwibye akakugaruriza ibintu byawe vuba cyane byihuse, ariko bitaribwe kera ahita bigukorera bikagaruka. Ikindi cya kabiri, gerageza, ushobora kuba uzi ko ufite umudamu wawe yabuze urubyaro, ibyo ngibyo arebaho ashobora kugufasha. Noneho ebana wakongera kwinyensebura ugahita uterinda byihuse cyane, ibyo ngibyo birashoboka. Mumuhamagare kuri iyo nomero mbahaye abasobanurire byinshi biruta ibyo jyewe nakubwira ahangaha, ari nubwo nazanamo ibintu byo kubeshya, kandi yenda mwivuganiye byaba byiza. Kuri WhatsApp call byose arabirakunda, no kumuhamagara gusa bisanzwe byose birashoboka. Mumuvugishe hanyuma mbajyane mu makuru. Turihuse cyane tujye mu makuru. Ingabo za Ukraine zigabye ibitero ku ngabo z'Abarusiya. Ikibabaje cyane, indege zabo bari bohereje zose uko zari eshatu za helikopita na MiG imwe. Izi ngizi zikubiswe n'ingabo z'Abarusiya batazirebeye izuba. Mwibuke ko n'impamvu izi ndege zikunda gukubitwa cyane n'ingabo z'Abarusiya. Izi ndege zakozwe n'Uburusiya mu gihe Ukraine yitwaga yari iri muri Soviet. Ni ukuvuga ngo igihe byacikacikaga buri umwe akajya ukwe, Umurusiya akemera akareka Ukraine ikakomeza kubaho yonyine yigenga, nibwo babasigiye cyane zino ndege bagifite bakikoresha. Izi harimo kajugujugu ebyiri n'indege yitwa MiG 90. Izi ngizi zigabye ibitero bikakaye cyane uyu munsi turimo turavugana mu birindiro by'ingabo z'Abarusiya. Ariko nawe urabizi ko ikintu cyawe uba warakoze kuba cyashobora kuza ngo kize gihungabanye umutekano cyangwa se kigire icyo cyashobora kugukoraho biba ari sakirirego. Rimwe na rimwe ubabuze ahantu washobora gukora ugahita ukirangiza. Izi ndege rero abanya Ukraine bakomeje kujya bazohereza mu bice bimwe na bimwe Abarusiya barimo. Ntabwo nakubwira yuko byigeze bibahira n'umunsi n'umwe, ahubwo kenshi cyane Abarusiya wagira ngo barazinukiriza, bapfaga kuba bazibonye bagashira kuri target bakazimanura. Rero abanya Ukraine kugira ngo babashe kuba bashobora Abarusiya, nuko bajyana indege zitakozwe nabo zikaba arizo zashobora guhangana nabo, kuko yenda bishobora kubagoramo kuzirasa. Ariko izi ngizi bakoze ari iz'Abarusiya bakoze hagati no muri 65, ariko zigatangira kujya mu kazi ahagana muri za 75 na za 80. Izi ngizi Umurusiya arebaho rwose yakorewe mu gihugu cyabo yose.
barayimanura ntabwo bayirebera izuba ngayo nguko Ukraine nuko nguko iramutse rwose ishaka gutera yohereza indege kugira ngo zibanze zijye gutesha pozisiyo ingabo z'Abarusiya ariko ntabwo bikunze ibitero bya mbere bibereye ahantu hitwa Krasnoyarsk none ibindi aho babashije kubaho babashije kuzirasira ni muri Ryman uzamutse ruguri iyo ngiyo ugera Ryman uvuye Lobizine ndetse na Krimina kugeza rero ubu ngubu aho niho hasaga nahabereye isibaniro nyuma yuko Abarusiya bari bajye Abanya-Ukraine bari bashatse kugira ngo bazohereze mu birindiro byabo byari biri hafi na Severodonetsk ariko nyuma mu kuvayo zitabashe kurasa muri Severodonetsk nibwo bahise bavayo bahita bakomereza ahandi mwihangane iyo moto iri gusakuza ndabizi ishobora kuza kuba jena hanyuma mu kuvaho ngaho Severodonetsk nibwo bari bagerageje kuzohereza hano Ryman kuko Ryman hari igice kirimo ingabo z'Abarusiya harimo na command center zabo harera hangani ho bahise bazikubitira rwose zibe umuyonga Abanya-Ukraine bacyura umunyu nyuma yo kubakubitira indege zabo ngayo nguko rero nibwo nuko nguko biba bimeze ngemba mpari 5/5 gukomeza nkuzanira icyitwa amakuru ntujye kure ugume kuri paparazi jyewe ndacyahari 5/5 nkushakishiriza amakuru yenda nibinkundira ndaza gusimbukira muri bakamoti nawe tubanze turebe ukuntu bimeze nyabazanire burambaramba wibuke ya numero reka nyigusubiriremo ushobora kuba utayanditse neza ikaba uvuga uti cyampa ayisubiremo nizere ko wateze amatwi ukaba wafashe agapapuro andika 0/7/22/58/56 muvugishe ni muganga arahita gukorera umuti rwose wo musobanurire neza ikibazo cya ukuntu giteye arakumva kandi aragusubiza. Nos services de renseignement ont été mis en contribution pour mettre la main sur les deux messieurs que vous voyez ici dont nous avons présenté comme étant des individus en armes non autrement identifiés. Et du coup, le commandant 34e région militaire a mis en contribution ses services de renseignement et nous avons mis la main sur les deux messieurs ici qui se sont donné le luxe, n'est-ce pas, d'infiltrer la ville avec des armes. Alors il y a un travail qui est en train d'être fait par rapport à leur identification. C'est ça ce qui est le plus important. Mais du moins, nous avons tenu à les présenter pour rassurer notre population parce que nous savons que cela a créé une certaine panique, une certaine psychose dans la ville et il était vraiment très important que les autorités mettent en contribution les services de renseignement. Ce qui a été fait, nous avons mis la main, le travail se poursuit, nous sommes en train de travailler d'abord sur l'identification parce qu'on ne peut pas se permettre tout de suite de dire de qui il s'agit. Nos services de renseignement sont en train de travailler et au regard de tout ça, pour rassurer la population, il fallait vraiment, vraiment les présenter et ils sont là devant vous. Je vous remercie.